Ngaho mwese ikaze kuri ku ya solfège yabateguriwe na Barimus yitwa Ndore Ndahiro Pacis. Tuzakorana iki gihe cyose tuzaba dukora, twakoranye chapitre ya mbere. Mu bushize twakoranye definition zitandukanye za muzika, melodie, harmonie n'ibindi bitandukanye. Twigana gamme, twigana clé de fa, clé de sol, gushushanya no kwiyandika amanota ndetse no kuyasomera aho birumvikana. Twigana uburebure bw'amanota butandukanye. No munsi tugiye gukorana chapitre ya kabiri. Gahunda dufite muri chapitre yacu ya kabiri, tugiye kwigana imitwe irindwi yiga uruhererekane rutandukanye rw'amanota, itutegura ibyo bita amintervalle akomeye. Amintervalle ni iki se? Ni espace ya son hagati y'amanota, niko navuga ni intera runaka mu nsaku itandukanye amanota abiri. Turahera birumvikana ku manota y'ibanze, ariko tuzagenda tuzamuka gake gake mu rwego. Ikaba inafite imyitozo itandatu igera kuri irindwi igenda izamuka mu rwego gake gake, kugira ngo ifashe abanyeshuri kugenda bisangamo neza. Ibyo ngibyo buri mwitozo uzaba uherekejwe n'imfashanyigisho za audio zizaba z'ubwoko bubiri. Hazaba hari audio zicuranze gusa kugira ngo wumve amanota uririmbane nayo, hazaba hari na audio icuranze iririmbye. Muri make gucuranga no kuririmba amanota icyarimwe. Umva ari byiza cyane kugira ngo bifashe umunyeshuri mu ngeri zitandukanye ziwe z'ubumenyi. Kandi tuzakorera hamwe isesengura ndetse no kuririmbira hamwe indirimbo kugira ngo twungurane ubumenyi rusange kuri muzika. Numva ari byiza cyane ko twabihuriza hamwe, tugahuza gusesengura indirimbo, kureba ibigoye birimo se amanota runaka, tukiyibutsa ibyo twize ubushize, tukiyibutsa ka teori gake, tukaririmbira hamwe birumvikana, kuko gahunda yacu yo gukora muzika ndetse tukungurana n'ubumenyi rusange ku muzika. Kubera yuko ntabwo bihagije kuba uzi teori, ntabwo bihagije kuba ubasha kubiririmba, ni byiza kuba ufite ikintu wakwita mu Gifaransa nuko nabuze Ikinyarwanda cyo gukoresha context. Ikindi kintu gishimishije dufite muri iri somo nuko tuzaba tubafitiye inzandiko z'amasomo yose muri PDF kugira ngo mubashe kubikurikirana aho muzaba muri hose, mubashe kubaza, mubashe kugira note zanditse neza kandi zisobanutse. Murakoze cyane. Tugiye kurebana ibyo tuzigana muri chapitre ya kabiri. Birumvukana tuvuye gukora icyo bita introduction, niko navuga ni kabiri zero. Birumvikana tuzigana nyuma yabyo tuzigana doremi, uruhererekane rwa doremi ni iki bishatse kuvuga, ni iki bisaba, ni gute twagenda tumenyerana n'ayo manota n'ayo intervalle atandukanye, wenda kuva kuri do kugera kuri mi. Tuzagenda tuyigana byibanze, tuzakomeza tujya kuri do re mi fa, ubona ko tugenda twongeraho amanota kugira ngo umuntu agende amenyera, kuko navuga mu Kinyarwanda agende amenyera tera, agende amenyera izo mbuga. Nyuma yabyo tuzakorana kuri do re mi fa sol, n'uruhererekane rwiza cyane rufasha umunyeshuri, rushingiyeho indirimbo nyinshi cyane. Nubwo exercice zizaba ari esheshatu cyangwa zirindwi, iyo myitozo ntabwo izaba wenda ari nyinshi, ushobora gusanga mu ndirimbo zisanzwe nyinshi cyane harimo uru ruhererekane. Ni byiza ko nawe ubwawe wiyamiza cyangwa se widagadura. Tuzakorana uruhererekane rwa do mi sol, birumvikana niba twamaze kwigana do re mi fa sol, tuziga uburyo ushobora gusimbuka inota ukajya kuri indi utagombye kuvunika. Nibyo bizadutegura ama intervalle akomeye. Hari ama intervalle atoroha, hari ama intervalle yoroha, nk'iyi intervalle yo kuva kuri do kugera kuri mi, kuva kuri mi kugera kuri sol. Ama intervalle ashoboka kandi yoroshye, ni hafi usimbuka inota rimwe. Dukomeje tuzajya kuri do re mi fa sol la, ni uruhererekane rw'amanota birumvikana, nuko twongeyeho la kuri do re mi fa sol. Tukazakomezana kuri do mi sol la, murabona ko tuzaba twiga gusimbuka amanota deja tuzi do mi sol, tukongeraho la. Tuzagera tunabona ukuntu ari uruhererekane rushimishije cyane, kuko ari rwo shingiro y'umuziki dukunda kwita w'Abashinwa, iyo bita la gamme pentatonique cyangwa se pentatonic scale. Kabiri karindwi twigane kujyana gamme yose no kugenda dusimbagurika amanota amwe n'amwe.
Urakoze.